Gatatu ni iki? Digo, empecé a sentir el vacío bajo los Kubera kubura BJ gatatu, icyo isobanuye, natangiye kumva isi nyikaragiyeho. mismo del búnker. Reka nsubire inyuma ubundi mbere ku munsi wose bino bijya gutangira, mvuga nti nziba abakire byatewe n'iki? Ni umugore uri kutubwira. Uyu mugore ubundi igitekerezo cyo kwiba abakire yagikuye he we? El día en que empezó todo. Reka mbajyane aho byatangiriye. Tenía 12 años. Nari mfite imyaka 12, musaza wanjye Zira afite 6. Como todos los días, fui a buscarle a clase para evitar que Buri munsi najyaga kumushaka ku ishuri ngo ndebe ko batamunyuzuye. en la espalda una R con pintura. Uwo munsi mu mugongo we bari bamwanditseho inyuguti ya R, bamuseka ku ishuri bamunyuzura. Ni gasaza ke kakandi. La idiota, dame de Inyuguti yayihagarariye iki? Ikigoryi, ikigoryi, ndi ikigoryi. Gasaza ke barakanyuzuraga. Cuando llegamos a casa, mi madre Uwo munsi natahanye na musaza wanjye, dusanga mama ntawe uhari mu rugo. Esa noche cociné huevos Twatekereje ko ari bugaruke, y mi ntogosa amagi na musaza wanjye ngo turye, nta kindi nari nzi guteka. Odio los huevos de Guhera uwo munsi twatangiye kujya turya amagi buri munsi su nota. kugeza ubwo nyanza. En un imán de Naje kubona akandiko kuri firigo con la lista de todo. kasizwe na mama. Brava. Decía, Mama wabo yari yabandikira ababwira ati: "Mwa mwe mumbabarire, ngewe ntabwo nifitiyemo ubushobozi bwo kuba naba umubyeyi, mumbabarire." Hari ababyeyi abyara abana, bagera igihe akabata akavuga ati: "Sha, ibintu byo kuba umubyeyi namwe muzirere cyangwa mubyihorere." Mama wabo yarabataye, buriya ntabuze agasore yakurikiye. Ni amakuru bari kuduha. Madre, "Mumbabarire, sinshoboye kuba mama." servicios Icyo gihe abo muri orphelinat baje kudutwara, orfanato. njye na musaza wanjye. El psicólogo del centro quería separarnos. Psychologist wacu yashatse kudutandukanya, Un avuga ngo musaza wanjye afite imyitwarire mibi. agorafobia. Arwaye indwara bita agoraphobia. Recuerdo bien. Icyo nakoze, Un acuario en el coche. nanjye nahise mbwira musaza wanjye ngo imodoka ye tugende tuyuzuzemo amafi kugira ngo babone ko nanjye ntuzuye mu mutwe, meze nka musaza wanjye. Siendo raros. Nibajya no kuturera baturerere hamwe mbega. Dejar en la postal navideña de ningún Icyo gihe badushyize muri famille, bakajya badufotora. años ya percibí lo Ku myaka 13 futuro. Los ntabwo nari nzi ahazaza hacu. Solo había una vía para redimirnos. Hari inzira imwe yagombaga kuturokora njye na musaza wanjye. Y así empezaron a Kwiga cyane ku buryo Ciro ya tenía tres carreras. ntawe uzadusubiza inyuma. Twarize ku myaka 13 kuko twumvaga ko amashuri yacu ariyo yonyine agomba kuturokora. Ku myaka 24 musaza wanjye Zero yari afite impamyabumenyi eshatu. Yari afite impamyabumenyi ya mbere muri engineering, muri physics na mathematics. Física y matemáticas. Nyagasani. Dos. Nanjye nawe mfata impamyabumenyi Ingeniería civil. muri architecture ndetse n'imibare. Especialicé en grandes estructuras y trabajé Yatangiye kubaka.